Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, abo tubana mu bihe byiza byo gusenga buri munsi, aho muherereye hose, Yesu Kristo ashimwe. Tunejejwe n'Imana muri iki gitondo, kongera kubyuka turi bazima. Imana itabura uko ibigenza, Imana ikiranuka, Imana yuzuye imbabazi n'urukundo, ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe ko yakurinze nanjye ikandinda, yaturinze mu minsi yatambutse, n'uyu munsi iracyaturinda. Imana ishimwe. Si uko ibihiga umuntu biba ari bike, si uko imitego iba ari mike, si uko ibyobo bicukurwa ku mwana w'umuntu biba ari bike, ariko Imana ituramira muri byose, Imana iturengera muri byose, Imana idutambutsa ahakomeye. Imana ihabwa icyubahiro. Dushimiye Imana rero izinze ijoro ikazingura amanywa, dushimiye Imana yuzuye urukundo n'imbabazi. Muri iki gitondo ndakubwiye ngo uhereze Imana icyubahiro, utekereze aho Imana yagukuye, utekereze mu buzima bushaririye, utekereze inzira z'ubuzima bwawe, nurangiza uyishimire. Utekereze ibyo Imana yagukoreye byiza, ukuntu yakurutishije ibindi biremwa, nurangiza uyishimire. Imana ishimwe cyane. Rero nagiraga ngo usuhuze inshuti yanjye mwene data, abakristo dusengana mu itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, mwese muri inshuti zanjye, muri inkoramutima, kandi ndabakunda cyane kuko mumba hafi. Imana ijye ibareba neza, ibagirire neza. Dusubiye mu ijambo ry'Imana rero twaganiriyeho iki cyumweru tunarikurutira. Ni ijambo twaganiriyeho rifite intego igira iti usenge usenya ibicaniro. Iryo jambo twariganiriyeho, dusanga gusenga usenya ibicaniro, ukurikizaho noneho kubaka igicaniro muri wowe. Niba wararwanye intambara mu buryo bw'umwuka, ukarwanya n'ibintu byagutongereyeho, ukajya uvuga ngo niyuhagiye amaraso ya Yesu Kristo, niyuhagiye niheshe mu maraso ya Yesu Kristo, umutongero w'umurozi nta gaciro ufite ku buzima bwanjye, umutongero w'umwanzi wanjye nta gaciro ufite ku buzima bwanjye, ukabyiyuhagira ukabitesha agaciro mu maraso ya Yesu Kristo. Icyo uba ukwiye gukurikizaho rero ni ugucana igicaniro muri wowe, ukajya uhorana ibihe byiza byo gusenga, ukumva ufite inyota yo kujya mu materaniro, ukumva ufite inyota yo gukora ibyiza, ukumva ufite inyota yo gufasha abababaye, ukumva ufite inyota yo kugirira neza abakene, ukumva mbese nawe ufite inyota yo gukora imirimo ituma izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Kuko narabikubwiye ngo iyo ugiriye neza umuntu utamugambiriyemo inyungu zindi, uriya muntu ashima Imana. Iyo uwatabaye umuntu utifashije, ugatabara umuntu uri munsi yawe w'umukene, adafite kuvuga ngo azakwitura, waravuga ngo Imana ishimwe, akavuga ngo Mana wakoze, kuriya muntu yandihiriye mitiweli, umuhe umugisha. Akajya avuga ati nabonye Imana, ndashima Imana. Igihe cyose atangira avuga ngo ndashima Imana, ntabwo ari wowe ashima, kuko we ntiyabona uko agushimira. Akavuga ngo ndashima Imana, kuriya muntu yanyishyuriye mitiweli. Nko muri iyi minsi abakene nyine, hari igihe uyu umwishyuriye aravuga ati Imana ishimwe. Rero ibyo ni imirimo myiza, ni imirimo myiza. Iyo ugiye kwa muganga ugasura umuntu, nawe ashima Imana. Hari imirimo myiza abantu bashobora gukora, akayigira igicaniro cyo gukora ibyiza. Hari ugusenga, ariko gusenga gufite imirimo niko gusenga kuzuye. Kuko iyo usenga udafite imirimo myiza rwose nta kigenda. Ibyo biba bibaye amagambo, bihinduka amagambo. Iyo usenga udagira imirimo, biba bihindutse amagambo. Rero nakubwiraga ngo usenge usenya ibicaniro, ariko wubake ucane n'igicaniro cyo kuba umukristo nyamukristo muri wowe. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ibyakozwe n'intumwa, ni ibice 17.
tugiye gusoma ibyakozwe n'intumwa ibice 17. Turasoma umurongo wa 16. Tuze gusimbuka tujye kuri 22. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Pawulo yigisha muri Atenayi. Hanyuma reka dusome umurongo wa 16. Ariko Pawulo akibarindiriye, abo ni bande? Yari arindiriye, tugiye ku murongo wo hejuru wa 15. Ijambo riratubwira ngo yari arindiriye Sila na Timoteyo ngo bamukurikire bajyane nyine muri Atenayi. Yari avuye kuvugwa ubutumwa i Beroya, ariko aba Tesalonike, abo muri Tesalonike, kuko bo bamugoye amaze kubabwiriza, bo baramugoye cyane. Bamaze kumva rero yuko yabwirije aho ngaho muri Beroya, akabwiriza abantu bakizera, ngo bari abantu rwose bakiranaga umutima ukunze ijambo ry'Imana, abi Beroya. Ariko abi Tesalonike bo bari bamugoye cyane. Noneho bamaze kumva ko abi Beroya bo baryakiriye neza, bumvishije ijambo ry'Imana n'imitima yabikunze, baragiye basangayo Pawulo na Sila na Timoteyo, bajya ngo bagumura abantu, mbese bamwangisha rubanda. Bituma rero Pawulo yambuka ajya kwigisha muri Atenayi, ariko arindirirayo. Niyo mpamvu ririya jambo rivuga ngo arindirirayo, akirindiriye Sila na Timoteyo. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Muri Atenayi yabarindiriye aho muri Atenayi, ngo yahise ahagarika umutima cyane, ngo kuko abonye uwo mudugudu wuzuye ibishushanyo bisengwa, wari wuzuye ibigirwamana. Hanyuma kuri 22 nuko Pawulo ahagarara hagati ya Areyopago, aravuga ati, Areyopago ni ahantu, ni ku gasozi kari kariho ibigirwamana by'Abagiriki. Ngo ibyo bigirwamana bavuga ko hariho ikigirwamana cy'inkuba n'intambara. Mbese kari agasozi nako k'ibigirwamana, kari icyo kigirwamana. Ahagarara rero hagati ya Areyopago, aravuga ati, bagabo b'Abanyetenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda mu by'idini. Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditseho ngo icy'Imana itamenywa. Imana itugire neza. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Pawulo ahise ashinga ijambo, ashingira kuri iyo nyandiko banditse ngo igicaniro cy'Imana itamenywa. Aravuze ati, iyo ngiyo musenga mutazi niyo mbabwira. Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose, iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi, ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu. Imana itugire neza. Pawulo amaze kubona ko aho hantu hari ibigirwamana basenga ibishushanyo, ariko muri ibyo bintu byose bari by'ibigirwamana, ngo bo bari barubatse igicaniro ku ruhande, ngo kugira ngo bataziteranya hari n'Imana, hatazagira mbese ikintu biteranya nacyo. Baravuga bati, reka twubake igicaniro cy'Imana itamenywa. Ngo igicaniro cy'Imana itamenywa. Ariko urumva ko ni bya bindi byo Eliya yigeze abwira abantu i Karumeli. Aravuga ati, kuki muhera mu rungabangabo? Urumva barasenga ibigirwamana, barangije bubaka n'igicaniro cy'Imana itamenywa. Nuko rero Pawulo arababwira ati, iyo ngiyo, iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Niyo yaremye ijuru n'isi. Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose, iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi. Imana ishimwe. Arababwira rero ati, ntabwo iba mu nsengero. Imana ishimwe cyane. Ntabwo iba mu nsengero. Ubundi Imana iba muri wowe. Imana iri mu mutima wawe, iri muri wowe. Iyo ukoze ibishimwa n'Imana, ubu yubahishije
kandi wiyihesheje agaciro muri wowe. Pawulo arababwira rero ati iyo musenga mutazi, iyo mwubakiye igicaniro cy'Imana itamenywa, iyo niyo mbabwira. Nawe nagiraga ngo nkubwire, birashoboka yuko ugera ukavuga utari ku Imana. Ubundi njya mpura n'abantu benshi bakakuvuga bati ariko Imana nimusanga mu ijuru ibyo mwatubwiye bitariyo, cyangwa ibyo mwaze gukorera mu isi ari byo mu ijuru bakora, ubwo ntabwo muzaseba. Nanjye nakubwira ngo ntabwo tuzaseba, kuko nimba twarihanye ibyaha, ukaba umuntu yarihannye ubusambanyi, umuntu akihana urugomo, umuntu akihana urwango, umuntu akihana amatiku, umuntu akihana, umuntu akiyeza, umuntu akirinda. Reka mbyite kwirinda, ukagira ibintu witandukanya nabyo ukabyirinda. Iyo ni disipurine nziza cyane. Naho ibyo mu ijuru tuzasanga bo nta n'icyo bibabwiye, ariko muri iyi si uko kwirinda kwacu bizaba byaraduhaye amahoro, kubera gusenga Imana. Iyo tuyisenga tuyisengera mu mwuka. Rero Pawulo aravuze ngo ntabwo iba mu nsengero, nta n'ubwo ikoze mu izahabu, ngo nta n'ubwo ari igishushanyo wagenda ngo ugikoreho. Iyo rero Mana ngo niyo mbabwira, niyo muremyi w'isi n'ijuru, Imana ishimwe cyane. Nawe nakubwiraga ngo iyo Mana uyubahire muri wowe, kandi usenye ibicaniro byose ibyo bigukururukaho, ibyo byirirwa bikubera imbogamizi, bigutandukanya n'ubwiza bw'Imana. Nakubwiraga ngo ibyo byose ubisenyagure, ahubwo watse igicaniro muri wowe cy'amasengesho, watse igicaniro muri wowe cy'ibihimbano by'umwuka wera, watse igicaniro muri wowe cy'ivugabutumwa, watse igicaniro muri wowe cyo gukora imirimo myiza y'abizera, watse igicaniro muri wowe. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Nakubwiraga ngo nawe gira igicaniro muri wowe, kandi nkwifurije weekend nziza. Ndakuraritse mu kanya nimugoroba turatangira amateraniro kuri Elayono Mountain Church mu Rwanda, aha Kacyiru. Ndakuraritse dutangira saa 11, turasoza saa 3 z'ijoro. Ndakuraritse uze tubane mu bihe byiza byo gusenga. Ngwino ubohoke, ngwino wakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ngwino Imana ikuruhure, ngwino Imana ikugire neza, ngwino wakire umugisha. Imana ibanezeze. Mbifurije weekend nziza. Shalom shalom.